Ramaze ngo nkwaye umwanya, reka nkubyinire mwene ribanje dutuye Kageyo, ntabwo nta mudaha nanyoye, nta mazi ari mu nda yanjye, niyo mpenye wegamenywa n'amata agatarusimbuka na rusura inkuga zimbutse ikibagarira mu kinduku mu nzenze isa n'umusonga tumaze gukara zikarisha amaso ziri mu kibuga za Kanyandwi imbonera ivutse iya Gisenga nyina wa Dawudi, umukobwa ntashingiye mu Bagesera nawe ko impeta irabonera murongoranyatababaye muzobaze rubanza bigwa mugama na mahinka yitetera mubera ku rugarya yita rutereza mbuga mwiriwe mwamvura mwe mbabyinire, mwiriwe mwamvura mwe mbabyinire, migasenga turusisha nanjo nyina maduguri sino mwanga mpaye nkazishyanye mu mpinga mu rukaranga nkanyita runiga mpunzi na munangu aziragwira umugabo utunze nyina maseta biramaze nawe n'umukwe wa binyakuzi iyaye kandi ndamwemera umugira ngabo ndi umuvange ndakanyaguyizu ubyibuka ndakubyiniye Bakagira abana n'ibiyoko bakababara n'ibiyoko bakagira biramaze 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 ndacyari ku ishingiro rya Rugweba zikarisha amaso ziri mu kibuga za Kanyandwi imbonera ivutse muzabaza damase nyamara ndamukunda kwa Gakwisi yasanze zijagiriye aho mu w'imbogo kandi ziramirije mu bishyito gwese intambara umutwe zasimbuwe mu rugamba kuko umukecuru ndayikununda muzobaza imfizi azibyariye ndagahemuka wumbyinirwa mama kwibagirwa ndataramye mwene banje gutwika udatekera abagabo utekera abashinga ndimugire mu gazero ubundi kibana mu kibazo henda mu wabyinamwa byinira tugende. Burya ni isonga rishita ababisha rugongesha mugabo nyir'urugero uvuga nk'indamutse nduru ikivuga nkayibungira nkayitabara itarahogora. Mutange ituze nyabuna mwumvike ikivugo. Burya ni ivovota ivutse mirindi njya agenda nk'imboga z'iyimbogo ni ibyatsi bya nyamurandaranda ndi urwembe ndakiba n'ubu ndamurandura. Ndaje akagira neza rukima mpunzi muzirakaje n'induru. Uwindamutse utari uwo gutinya nato nahanze imitima yo gutinya nayigize terera aho kuntera ubwoba intera umurakari. Mbanza gutakisha imeneye ntore uwo niba senda musiba nkubita urugamba rugishyikiranye. Rinyamuganza babisha kurya igikonda yicumu ritungura bafozi rususa nayifatiye kubanza dusingira ibitenga n'intwari y'inkotanyi. Burya nahuye na Rusiga ntoza mbwira intahira z'iburindi nanjye mbanza kumutembereza mutera urutigu rutete mu ntunga z'ibitugu agiye kwiyagana asanga ryamushegesha reremera araboroga ngaho shira amarere ngo ukandagire ndi wa Ruzirabwoba mu Ruziranyete rwa Nyanza mpora nizihiwe n'umukono umukomeza ibirindiro bya Mukiga. Ababisha bakaramye nabakubiye mu rugo bandindiyemo ndabatema nk'ibitoki ndabatinda nk'ikiraro rwitabira ntambara rwa Mudahunga umuheto ugibuza abakinzi kwishima narishinzemo inkindi ndekuramwe ry'abahungu bakunda mu isezero rya Gashara rishishiritse bishinga umusangu bata ku nzira. Burusha buriya kurinda tubwira ukuntu batambiye intwaro urukuba rukubanya na murashi ntanaga intambara ihure na Barusya ndi umutwe w'intwari birango. Burya ndica muri bago kaguhamya sindakaribana insimu ishyamba ribyaye inkubane nabagabo ijuru ndongozi abakogoto batera ubwoba bikabuye bajya guhunga amanywa yihangu mbahindura igicuku mbabundikiza igihu mbakubita mbamara inkubiri biburana urugamba rw'umuheto ishyamba ry'igoro ndicamo inkubane inkomane zisukiranyamo inkomere ijoro ryagiye gutandukana imihana bari bihariye tuyihumurizanya inkubito maze mbirindukana imfuruka jya kubereka Sebasengo ntibawugwabiza bagira ngabo abakumyi bawugize igitaramo abaheshi barandirimba songa sinihakana murekezi rumukomeza piri ibirindiro bya Mukina ubukomeza buhuriranye n'ubukati usanga nabaye ingugu mu mubiri mwene so wamboniga bambakorera ibikino izuba rirenga amatsiko adashize ari bari bakitegereje. Burya twarahuye turagigirana murushije imbaraga ndemuke bumwaga mwiciramo rukumbanye umwaga dagana musogote musasira umukeri mworosa umubyeyi uwabo baramuheba ndamuherana yumutaramira kunesha iyo abandi basore bateranye ikinibwa kiravuga mu bagabo rwemeje kudavuga ntwara na rugamba. Imana ibane namwe. Arakoze cyane. Usanga nabaye ingugu mu mubiri igihe banyeganyeje basanga nkomeye nka Dawidi wanesheje Goliyati. Isata nsumbanye imiheto nsatira nsakiranye ndaryana kurusha isusa ndi n'umubambano ntiw'igicuku. Ariko igikundiro mu bahungu ishema ry'abasore sinjya nsobwa ndasogota njya nsangira abiwacu abega ntawabendereza ngihumeka. Nimporere ku nkoni zibire.